Indirimbo yitwa Sina. Sina ni ukuvuga ngo ntacyo mfite. Sina by Harmonize. Mwishimire uburyo ngiye kwisobanura. Ujana ni maji ya moto yashaniunguza mimi nateketea. Ubusore ni nk'amazi ashyushye yarantwitse ndakongoka. Niliwakana watoto wangeniuguza sikutegemea. Nihakanye abana bari buzansazishe, kumbe ntabwo nari mbizi. Na kama dunia tambala langu lishatoboka, Nimbisi ari igitambaro icyanjye cyo cyaracitse. Sina tapo kulala na kesha kwa kiboko. Nta naho kurara mfite, usanga naraye ku muhanda wa Kimboko. Le marafiki lokula nao Za nshuti nari mfite na kunisifu sasa si wao. zinsingiza ubu nta nimwe mbona. Eti sina kikisi ndani nao kuko sina kitu mfuko. Ubu ngubu ntacyo mfite, ntabwo mwanye nabo kuko nta kintu mfite mu mufuka. Kama pesa nilipata nikadharau hadi wazazi. Nk'amafaranga nabonye nkirengagiza n'ababyeyi. Nikakesha kula bata na jisau na kumwagara. Nkajya ndirara niryohereza nkibagirwa no kwigira inama ubwanjye. Ati ubu ntawo kumba hafi, ntawo kumpumuriza, uwo ntawe mfite. Ntawe mfite Sina. Wokunde magatima nawe, wokunde magatima mbyango nkomeze, uwo ntawe. Asiyefunzwa na mama ufunzwa na dunia, misemo ya wahe. Utigishijwe na mama yigishwa n'isi, niko abahanga bavuze. Family ndugu lawama sikutaka karibia kwangu lipoje. Umuryango cyangwa abavandimwe byari kizira, ntawe nashakaga ko yagera iwanjye ngo mwakire. Mbona maleti kufa kwaja, Nkakoresha amafaranga nk'uzapfa ejo. kumbe nivuka kwa mbali na vunja daraja. Kumba aho nambukaga hari kure, ndangije nivunira ikiraro. Jua likizama nafsi nanyongea mawazo. Iyo izuba rirenze njyewe ubwanjye ntekereza kuri ibyo bintu. Nani nimpela wama peke yangu naongea hamnazo. Ubu se ninde nagaya? Njyewe ubwanjye ni njyewe kwigaya. Kama pesa nilipata nikadharau hadi wazazi. Nk'amafaranga nabonye nkirengagiza n'ababyeyi. Nikakesha kula bata na jisau na kumwagara. Nkajya ndara niryohereza nkibagirwa no kwigira inama ubwanjye. Ubu nta muntu mfite, uwo kumpoza ntawe. Ntawe mfite, uwo kumba hafi ntawe, uwo kundema agatima ngo nkomeze ntawe. Amafaranga Amafaranga ni urugero rw'igipurizo kuri ubona kiba kizenguruka, ariko ikiyamara ni nk'urushinge. Uracunge bitazaba bikavamo kwicuza, mujye mwigira no ku ngero. Nabibutsa gukora subscribe, like, share, comment kuri iyi ndirimbo kugira ngo muzajye mubona n'izindi ndirimbo. Murakoze cyane.